Okay, Rose arakubwira ngo ntabwo meze neza, I'm not fine. Kuna kiza katikati, Ati ndi mu mwijima hagati na hagati. Sioni mbele, sioni nyuma, iko wapi? Ati sindeba imbere, sindeba n'inyuma, si ubundi ubu ndi hehe? Yibaza ibibazo byinshi Niko ariko nta gisubizo gihari. Ila Ati ni mu muvuduko w'imodoka ariko ntabwo igenda mwana. Natamani kulie basi Ngerageza kwerekana mu bantu yuko nashonje na furaha cyangwa se ngo nerekane ko njyewe nishimye, ariko ibyo ndi kunyuramo biraremereye, niyo mpamvu ntava mu kabari. Mukupanga nipunguze Ninywera urumogi kugira ngo ni ibibazo byanjye bigende, ariko iyo ndiye ibiswingi abaturanyi baranseka. Nakinywera inzoga kugira ngo nigere ibiswingi nimerere neza, reka rangira n'ubundi inzoga zinteye iki, zinteye mwana iminkanyari ku gahanga. Ati ndarahiye ntabwo meze neza. Hari igihe umuntu yagira gutya akitamo igikoresho kugira ngo yumve yuko amera neza, ibibazo byagenda, ariko birangira n'ubundi byanze mwana. Kiza. Ati ndi mu mwijima hagati na hagati. Sioni mbele, sioni nyuma. Simbona imbere, simbona n'inyuma, ariko si ubundi bundi hehe? Najiuliza. Nibaza ibibazo byinshi Uspati. ariko nta gisubizo gihari. Ni kweli ila gari. Ibaza yuko ari mu modoka ariko nkaba numva itanagenda mwana. Napitia shida, napitia mambo. Ndi kunyura mu bibazo kandi byinshi cyane. Tatu. Gusa icyo nerekana ni ibyishimo ku mbuga nkoranyambaga. Nachukia. Nanga amasinici na ziriya nsuzanyo zabo, iyo mbibonye njyewe intoki mba numva nazikata. Kuta kazi. Hari igihe by'uko ujya kwihigira akazi Kuwa kazi yako. bikarangira uko guhiga aka kazi bikuviriyemo kuba ari aka kazi nyine tu. Tumeelekeza kwa nani? Ababyeyi bari igihe bazaduha umugisha mwana. Isi yarahindutse, dore ugira gutya wakibonera umugabo Kudadada. ugasanga umugabo yifitiye undi mugabo mwana. Waja wake. Imana izatwihera abagabo mwana. Ati ntabwo meze neza. Hari igihe ubyuka utigita sha bya hatari, ukajya imihanda kugira ngo urebe yuko wabona job, ariko bikarangira uko guhiga akazi aribyo bibaye akazi n'ubundi. Wagira gutyo ngo wiboneye umugabo, ugire gutyo ngo ugiye gusubizwa, Nipunguze mawazo. agiye gutyo ugasanga uwo mugabo asa n'umutinganyi mwana. Na kunywa pombe nipunguze mawazo. Ati njyewe ninywera ikibaba kugira ngo nigire ibiswingi, abaturage bakanseka, abaturanyi bakabona banseka bya hatari. Nakitaba inzoga kugira ngo nigire ibibaba nibiturize, bikarangira n'ubwo nzanye iminkanyari, nzanye nyine mu isura ikunje. Nakubwira ngo ndarahiye ntabwo meze neza. Twese niko tuba tumeze mugenzi yo.